ndabaramukije bene data mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu nshimira Imana iduhaye umwanya wo kubana muri kumwe na Pastor Michel Zigira Nshuti umugabo wubatse ufite urugo Imana yampaye kugira abana bahungu n'abakobwa batanu ngo ni icumi hanyuma haje kuvamo babiri barataha umuhungu n'umukobwa ariko umwe ninda yavuyemo uwa mbere hanyuma wa kabiri ari wa gatatu ubu ngubu yaravutse yitaba Imana ubwo rero muri make mfite abana umunani bariho bazima bameze neza ndashima Yesu nakiriye umwami Yesu mu kwezi kwa munani 1979 kuva icyo gihe kugeza uno munsi ndacyahagaze neza muri iyi nzira sindayivamo sindanirwa ngo nshogore nsubira inyuma oya ntabwo ndagwa ndashimira Yesu wampagaritse izina rye rishimwe ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo igice cye cya mbere umurongo wa 18 urwandiko rwa mbere intumwa Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 18 mwana wanjye Timoteyo ndakwihanangiza nkurikije ubuhanuzi bwa kera bwahanuye ibyawe kugira ngo buduheshe kurwana intambara nziza ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza uwo mutima bamwe barawuretse bahinduka nk'inkujya imenetse kubyo kwizera muri abo ni Humenayo na Alexanderi abo nahaye Satani kugira ngo babyigireho kudatuka Imana amen muri uyu mwanya Imana duhaye numvise Imana inyoboye ngo tuganire ku ijambo ryitwa gutunga umutima utagucira urubanza utakurega ikibi umuntu ukuriye mu mubona aremye ukumumbona uko nawe wibona wizi uremwemo babiri kameraho ngaho uremwemo babiri uremyemo cyangwa urimwo uwo Pawulo yavuze mu Bakorinto ba mbere 15 guhera kuri 47 kugeza 51 uwo yise ubutaka umuntu w'ubutaka waturutse mu butaka waremwe mu butaka uwo ni umwe uremwemo n'undi witwa uw'ijuru nawe naho yanditse nyine muri iyo mirongo abo bantu bombi mwihangane ibyo ngo abantu bombi abo bantu bombi ubutaka n'uw'ijuru bakurimo nibo bagize wowe nibo bagize wowe umuntu ni nabo batandukana iyo umuntu apfa umubiri utandukana umubiri w'ubutaka utandukana n'umuntu w'umwuka ari w'ijuru ibyo mwita gupfa cyangwa kwitaba Imana none uyu muntu tuvuze urimo babiri Imana yamuhaye umutima iryo jambo umutima nta kundi ryitwa ryaba mu materme biblique haba mu materme philosophique haba mu materme médical umutima ntuhinduka no kuwitwa nyine uyu mutima niwe Imana yagize ihuriro ry'ibintu byose niho ubuzima bw'umuntu buri niho ubuzima bw'umuntu buba niko imigambi ye yose iba niho ikorerwa ibyiza n'ibibi niho biba niho umubabaro uba n'ibyishimo niho biba umutima nuko Imana yawuremiye ni inyama nto mu nyama umuntu atunze ariko yashimye ko umutima uhinduka depo cyangwa sibiro bikuru imigambi y'umuntu ishurirwamo yose ariyo mpamvu mujya mwumva mu migani ya Salomo yaragiye avuga ngo mwana wanjye nk'umutima wawe mwana wanjye rinda umutima wawe kuruta ibyo byose birindwa
hirya muri Yeremiya 17 ngo mutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana mutima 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 uyu mutima rero ugira imikorere itatu cyangwa imikoranire itatu yawo n'umuntu na nyirawo mbese uko yawo na nyirawo kanyivugeho uko ari itatu imikorere ya mbere nicyo twita umutima nawe mu gifaransa babyita conscience icya kabiri nicyo bita umutima ugucira urubanza gucira urubanza rero bikaza mu byumwa gama 3 wenda cyangwa 2 romoru nibyo bita culpability isa dufashe cyane muna kumva ni coupable ari coupable kuntu kubera ibintu runaka byamubayeho ibintu yakoze hakaba imikorere ya gatatu twita umutima utagucira urubanza umutima utakurega ikibi noneho innocence ibintu kwari bitatu mu mutima w'umuntu umutima uhana ukurega ikibi cyangwa gucira urubanza n'utagucira urubanza birakurikirana iyo hari ikintu wenda gukora urimo kugambira gukora kibi umutima uratangaje uracyukubuza waba ufite ababyeyi bo kuguhana waba ufite umujyana mu kugira inama umutima w'umuntu uracyukubuza ukakubwira ngo sibyo ibyaha byinshi abanyarugumo barwana abambura abibishikaramu abafarisifiya apuru byo byaha byose umutima w'umuntu uba wabivuze ubusambanyi umutima w'umuntu urabivuga ukabikubuza waba uri umukobwa umutima ukaganiza utirone wagenda ugasama waba uri umuhungu umutima harya nk'uguteye inda umutima ugana n'umuntu cyane cyane ndaje mbere cyo byatse mu rugo iyi bintu umutima ukubujije ubirenzeho ukabikora uwo mwanya hakurikiraho cya kintu nise culpability ugucirwa urubanza remorse être coupable kumva rwose ubwawe wishinja wiga ibyo wakoze ibyo niyo byumviye mbere hirya iyo umutima namuguhanye ukawumvira ntukore ibyo ukubushije bikurinda cya kintu cyo gucirwa urubanza no kuregwa nawo iyo utawumviye ukagikora bikuzanira gucirwa urubanza no kuregwa ariko bwa bwoba umuntu aba afite ubwoba guhinguka no mu maso ubwoba kurangiza umubiri wose kuburyo umuntu arimo kubazwa ikintu yakoze akagihakana yaragikoze abamubaza buryo barabimenya cyane polisi ubugenzacyaha ubushinjacyaha iyo umuntu arimo kubazwa ibintu ahakana ibintu yakoze abamureba mu maso barabimenya yesa dufashe cyane icyo kintu Imana yagihaye umuntu mu mutima kabisa ariko iyo umuntu ntacyo yakoze ari innocent ari umwere umutima we ntacyo umurega ntacyo umushinja ijambo ry'Imana ravuga ngo niyo wakora iki kuva umutima ntacyo umushinja ntacyo umurega ntacyo wakora niyo mpamvu rero message nabazaniye uyu munsi arivuga ngo gutunga umutima utabarega ikibi usome ijambo ry'Imana dusanga Roma ariko mbere ko turisoma mvuge kuri ya magambo Paul yabwiye Timoteyo yaramwe ngo mwana wanjye Timoteyo ndakwandikiye nkwihanangiriza mbitewe n'ubuhanuzi bwa kera bwahanuye ibyawe kugira ngo buguheshe kurwana intambara nziza ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticura urubanza ati uwo mutima rero muri ino minsi bamwe barawuretse
naho nashaka kugira ngo ntaharenga ntavuze uwo mutima muri no minsi bamwe barawuretse kandi koko pe ubutukira aho ngaho genzura wowe ubwawe muri no minsi uwo mutima barawuretse mutima uguhana mutima ukubuza mutima kugira inama abantu barawuretse mutima gucira rubanza wakoze ibibi reka data kandi mu cyuko ntago babuze kugucira ariko ntubabirengaho bagahakana bagahakana rwose bagatanga imana aho umugabo bakarahira indahiro zikomeye ndakagira gukena gukena gutya kandi ibintu byarabaye bene data nibaza ukuntu umuntu abasha kurahira akarahira ku mana akarahira ku babyeyi be akarahira indahiro zikomeye cyane gucika ijosi n'ibindi arahirira ku kintu cyabayeho cyo kintu nge kirandega kiransiga numva kinsiga rwose kirandega kuko umuntu arahakana nyamara ugasanga bibaye byo bikazamufata ati wa mukobwa we kugenda uhinduka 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 aho ni wakubaganye agahakana kirenga agahakana indahiro zirenze ariko mu minsi mike icyahakana ninda kandi ntagihishirwa igihe kirekire ibiri mikura ntago azahisha ngo bikomere rero cyangwa bikomeze ntago izenda igera kuvuka ihishwe nubwo yahisha kugera kuvuka basi zahishwa nuko ivutse ariko umuntu agasanga ararahiye abantu bagaterana niba ari nk'umukobwa w'umukristo bati mugenzure agapimisha akagira gute ahakana ntabwo byagombye kubaho twagombye kugira imikoranire n'umutima wacu ndi ndakubabwira hano mu Baroma 12 pardon Abaroma igice cya kabiri mu 12 ahubwo Abaroma 12 bambi igice cya kabiri mu 12 umva uko havuga haravuga ngo abakoze ibyaha bose bataza amategeko bazarimbuka badahoba amategeko kandi abakoze ibyaha bose baza amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko kuko bumva gusa amategeko atari wakiranuka ku mana ahubwo abayumvira nibo bazatsindishizwa nayo 14 abapagani badafite amategeko y'imana iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite 16 kandi ni nabyo imana izatangaho umugabo ku munsi izaciriraho abantu iteka muri Yesu Kristo kubyarijwe byabo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri aha ndashaka kubabwira ko ijambo ry'imana ndatwereka yuko kiriya kintu twita gucirwa urubanza culpability romo kiriya kintu buriya kibaho kigutegura kiguteguriza kugira ngo nucyumvira kikurinde kuzacirwa urubanza imbere y'Imana uyu mutima namuguhana uguhana ukurinda kuzahibuka imbere y'Imana uriya mu byukuri iby'umutima ukubuza byose ni nkaho umutima wakubwiye ngo nyamara uri murankururira ibibazo nyamara uri murantera kaga kuko wowe uzamanuka ujya mu butaka wa mubiri we njyewe nzamuke njya mu ijuru gutanga ripoti wa muririmbyi mu ndirimbo ya korali y'abadivantiste ivuga ngo umuntu wese azikorera umutware we wenyine kandi umuntu wese azavuga ibyo yakoze wenyine imbere y'Imana kuri wa munsi nugera buriya umutima iyo ukubuza iyo uguhana iyo ukubuza ngo wikore ibi wabikora ukakubuza amahoro ukakudiha amahantu hose ukakudihamo ku buryo umuntu abyumvira no mu bitugu yewe buriya umutima ukubwira ngo babarira twikiranure saba imbabazi bikiri none kuko jyewe ndimo ndajya mu rubanza sinshaka kuzagera mu rubanza nsobanura ibi bintu wakoze mubiri uwo ni umutima ukijwe ariko ni umutima ukijwe n'umutima muzima ariko tubonye ko hano mu Roma tubonye ko n'abapagani badakijijwe uwo mutima uhana barawugira umutima uhana barawugira barega uwo mutima uhana barawugira bacira urubanza uwo mutima uhana barawugira unabahana even before mbere y'uko bakora icyaha umutima nawo barawugira
ijambo ry'Imana rivuze rero ngo uwo mutima ubahana mbere yo gukora icyaha, uwo mutima wacira urubanza nyuma yo kugikora, ngo niwo n'ubundi mu ijuru azaheraho Imana icama imanza z'abantu. Ibyo umutima ukurega niyo Imana izaheraho igucira urubanza. Nshuti yanjye mwene data ukurikiranye ijambo ry'Imana, ukanjye kumvira umutimanama wawe nugira ibyo kubuza gukora bibi. Jya uwumvira, ntukazanemo umugaga, ntukazanemo kunanirana. Iyo mpamvu Salomo yandika mu migani yavuze ngo umuntu w'umutima unanirana ngo nta byiza abona, niko handitse. Umutima ugucira urubanza ukurega, ndagusabye ujye uwumvira, ujye uwumvira, wirinde ikibi, wirinde ibibi. Iyo wumviye nawo ntacyo kurega, iyo wumviye nta by'urubanza. Mwami dufashe cyane. Noneho mu gusoza, reka turebe ijambo riba mu Bakorinto dukunda gukoresha ku meza y'umwami yo twegera ifunguro ryera, mbabwira icyo rivuga. Abakorinto ba 11 Abakorinto ba 11 murongo ndasomwa 31 n'uwa 32 gusa. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 11 umurongo wa 31 n'uwa 32 mvuko havuga. Ariko twakwisuzuma ntitwagibwaho n'urubanza. 32 nyamara iyo duciriwe urubanza n'umwami wacu duhanirwa nawe kugira ngo tutazacirwaho iteka hamwe n'abisi Imana ishimwe. Iyo umutima uduhannye, iyo umutima utureze, iyo umutima uduciriye urubanza, burya umutima urimo uduhana Yesu aba arimo aduhana, ni Yesu ubikora burya agira ngo tutazacirwaho iteka hamwe n'abisi. Abagira ngo ibyacu tubirangirizaho, birangiriraho ngaho ducira urubanza, birangiriraho ngaho umutima uduhaniye, noneho biturinde kuzajya guhananwa n'abisi, gucirwa urubanza hamwe n'isi. Muri iri jambo kuzaba mu rubanza rw'iteka rwo guhabwa igihano cy'iteka. Bize kwa ngaha musobanukiwe kuko ngubwo kwa gucirwa urubanza wumva mu mutima wabuvuze ngo asiki, waba utunze umuntu urutoki, waba wagize umujinya, icyaha cyose waba waguyemo wacumuye, ka kantu ko gucirwa urubanza burya mu mutima ni ubuzima, niko ubuzima bw'umukristo, kandi karimo karakurinda kuzajya mu rubanza rw'iteka, karimo karakurinda urubanza rw'imbere y'Imana. Mwaba dufashe cyane. Nsatira gusoza, ndagira ngo mbamenyeshe ko buriya gucirwa urubanza ikintu cya culpability nakigereranyije n'ibintu bitatu. Reka mpere ku mwanda, umwanda ico ariko nabyita umwanda usanzwe. Nta muntu muri twebwe twese utakwandura, nta muntu utakwanduzwa. Naha mpagaze, naha nicaye, sinaburi binyanduza. Hari igihe kimwe nari mu rusengero, nawe unyumvire mu rusengero, rupavumye nicaye ahantu rwose heza mu ntebe ku ruhimba, aribyo inyoni yinjira mu rusengero ihagarara hejuru yacu neza ikihagera irituma. Kandi hano mu bitugu byanjye ku ikote urumva ntaranduye ikinyenduro se nari nagiteguye, aho nari nicaye se ahubwo nibwira ko cyahaba, ariko cyaraje buro ntawe utakwandura. Ariko ijambo nshaka kubabwira ni uko kwandura kose kudasobanuye kugira umwanda. Ntabwo uwanduye wese aba agira umwanda, ahubwo kugira umwanda ni iki? Kugira umwanda ni ukugumana ibyakwanduje
nize ko tubyumva kimwe kugira umwanda birasobanura iki no kugumana ibyakwanduje no kutamenya kwikuraho ibyakwanduje mu mvugo mwumva cyane wende vuba no kutamenya kwiyeza aho ijambo ry'Imana Imana yampaye riradukangurira kumenya kwiyeza bene data riradukangukira kumenya kwivanaho umwanda Satani yaduteye ariko nyiri kuri iyo ngingo yitwa umwanda mbese namaze kubona iyo nyoni aho yari iri n'iby'inkoreye mbaza uti wakoze iki icya mbere nahise nimura intebe mva munsi yaho iri ibyo byose ntabwo navuye munsi yaho iri ngo nayitangire yigira ikomeza gupimana naho nari nicaye oya hari ibiti tuzi byagiye bamwe inyoni bibamwe ibisiga byanduza umuhanda byanduza inzira mbese bya bisi hari igiti bisiga bibe bitahamo imisambi n'ibitahamo na bya bindi byose bya bisiga by'umweru nyira barazana cyangwa nyirajonga n'ibyo z'ukuntu byita ibyo bisiga byose wamaze kumenya igiti bitahamo cyangwa bibamo nta nubwo unabimenyeshwa n'uko urebye aho biba cyangwa uraramye urebyeyo cyane ko ku manywa biba byanahutse byagiye ubwo akenshi bigeze munsi igiti bibamo usanga aho hantu harahindanye byarahanduje niba ntabwo bigaragara byarahahindanyije byarahanduje mu muhanda ngaho mbwira mwene data aho hantu wahahagarana n'umuntu mukaganira mukamarana umwanya musabana mwaryoheje ikiganiro nibyo byabaho oya aho saho guhagararwa nubwo mwaba muganira inkuru z'amasengesho yanyu nubwo mwaba muganira inkuru za korali nubwo mwaba muganira inkuru za konseri mwakoze nubwo mwaba muganira inkuru zivuga butumwa mwagize ntimundatishe ngo mwavugaga iby'Imana oya byo muvuga byose ariko muhagaze ahantu hari aha ndajya ngo turwanye umwanda twirinda no guhagarara mu bitwanduza nibyo Dawidi yavuze rero aramwe atarahirwa haleluya utagendera muri iyo nzira ariko kandi utahahagarara aranahirwa utahicara umva amagambo atatu kuhagendera muri iyo nzira cya kabiri kuhahagarara cya gatatu no kuhicara Imana ishimwe ngo ahubwo akibwira amategeko y'Imana ku manywa na nijoro akaba ariyo yishimira haleluya akaba yatekereza iyo umwanda nye uriho wenda tuzahura mfite ibintu byinshi byanyanduje uzasura umuntu usanga ufite ibintu byinshi byamwanduje ntabwo birobanura biba ku bantu bose igitsina gore igitsina gabo ushobora gusura umuntu ugasanga umunsi mu gitondo yabyutse arakubura nyuma yo gukubura bisanzwe mu mbuga isanzwe ajya gukora mu rugo rw'inka arakuka amase ubwo ntarimo kwandura ajya kuyamena kandi hozayora n'ivu muziko hariya ibyo birangiye ajya gukura wenda ibijumba mu murima iyo nitaka gusa muhura amaze kubihata cyangwa se gutunura ibitoki mbese mwumva igihe yahereye mu ivu mu mase mu isayo yaryo y'inka ibyo bita inzarwe byose yakushyuye yakunduye mu rugo umva ibintu yaramukiyemo byose ni ibyanduza gusa umugezeho wamugiraho ikibazo ngo uyu muntu ni umunyamwanda aha ndajya ngo twumvikane mumbwire ukuntu mwamenya umunyamwanda n'umuntu wanduye wahuye n'ibimwanduza ikizakubwira ko uyu muntu atari umunyamwanda icya mbere ni ukuntu azagusuhuza ukihagera agusuhuza nawe ubwo ubona yuko afite ikibazo cy'umwanda agusuhuza ameze nk'uwabuze aho yaguha hari igihe umusuhuza akaguha aha ngaha wamusuhuza akaguha ku kuboko haruguru aha uzi impamvu ibitera ni uko arimo kubona yuko yanduye ariko siko asanzwe iki nkibabwire kumva ko
kuba umunyamwanda no kwanduzwa biratandukanye nshuti zanjye tuhafata umwanzuro uteye gutya rero Satani natwanduza twe kuba abanyamwanda ngo twibikeho umwanda wa none n'uwejo n'uwejo ubundi twikwibikaho umwanda wa mu gitondo n'uwa saa saba n'uwa saa kumi nk'iyi nitumenye kwiyeza tumenye kwezwa aho mpari icyo ni kimwe ugukiranuka umutima wacu imikoranire yawe n'ubugingo bwacu bigaragara cyangwa bimeze nk'akavunja akavunja murakazi akavunja kinjira mu mubiri w'umuntu kabeze nk'akabara gasari gatoya ariko kakabuza amahoro nyirako kakamuzunga kakamurya kakamuryaryataka gakunda kwinjira ahantu mu hagati mu imerero ry'ino kahashimisha igitando kumva rwose biragucika kumva wabyutse umuntu muri kunga baza kagukuriremo ariko se ndabyutse umuntu kubera kakavunja aragaharuza ikiza ahubwo tugira iki nta rushinge mu ruhitirizo nta ruhindu nta gikwasi arakamvanisha mu ikiza akavunja kakakuraza ku ijoro mwabagabo mwe ukaba wararwanye n'ibintu byinshi warirukanye ibintu byinshi nta kintu kirakuraza ku ijoro udasinziriye ariko akavunja gato kakakuraza udasinziriye ariko reka nkubaze mwene data uneze amatwi mbese ufite nyinshi ufite imvunja nyinshi iziri ku bitsinsino iziraha imbere mu mano nawe se aracyarara adasinziriye ku bw'imvunja rimwe niko wibwira oya ntabwo uzi ikimurya kandi mutibwira ko iya mbere itamuriye nawe imvunja ya mbere yaramuriye ariko kuko yageze aha akametriza akamenyera uburibwe bw'imvunja byatumye zakurikiyeho zose ataramenye uko zinjira ngicyo icyo bita kweza kwiyeza kwezwa kwitunganya ariko ka kandi warabyutse akaguhandurira bakakuvanamo wasiga umuti wenda mumena amazi mu nzu wenda mukoropesha uwo musinzi uko mwabigenjeje ariko kubabarwe no kuba imvunja yakwinjiye ndetse ugasangura nibaza ngo ubu yanyinjiriye hehe ugatangira kwibuka ko wagiye mu cyaro iwanyu kwibuka ko wagiye ahantu harara wenda ihene kwibuka ko wagiye ahantu haba imbwa ngo nizo zigira imbaraga sa ushakisha ahantu ya mvunja yagufatiye izo ni ingiro mbaha zigendanye no kumenya aho wanduriye ukamenya no kwezwa tsoreze ku rugero rundi rwa nyuma rwakabuye ko mu nkweto akabuye ko mu nkweto abaneza amatwi murabizi ko twese ntabwo twavuganye inkweto kamera oya ntabwo twavutse twambara inkweto bamwe twanazambaye turi abagabo ejo bundi aha twagenjeje amabuye amaguru tugenda mu mabuye menshi tugenda mu mabuye pe kandi atatwica ariko ubu aho umariye kwambara inkweto ihangane mvuge ngo ubaye umusirimu wambaye inkweto ibuka iyo akantu gato kakabuye gato cyane kangana n'urutete rw'umuceri iyo kakugiye mu nkweto bikugendekera bite uri buha ukuntu ubura amahoro uri buha ukuntu wumva utakomeza kugira utakavanyemo ugasanga urahagaze inkweto uyivanyemo urayikubise urayikunkumuye utya ugahuhamo kandi ni kamwe kandagiye kare ari ugasanga urakomeza guhuhamo ngo nukareka kwije kavemo kubera akabuye gatoya gahagaritse urugendo nyamara kera waragendaga mu mabuye ndetse menshi yesa dufashe muzi icyo bisobanura bisobanura ko uko tugenda twimenyereza kwezwa twimenyereza ubuzima bw'agakiza twimenyereza kubaho mu buzima bwa gikristo haleluya niko tugenda twimenyaho akantu kare kandi gatoya kantu gato kaduhagarikira urugendo ntabwo twihanganira akantu katubuza cyangwa kugenda
turibwa ntabwo tubishobora ntitukibasha kwihanganira akabuye gato mu nkweto kagenda kandi ikirenge singi bibasha kubyihanganira nyamara mbere nagendaga mu buye menshi mwama dufashe cyane nshuti yanjye ndagira ngo nsoze nkubwira ngo uko witoza kubaha Imana uko ugenda witoza kwezwa no kumu Kristo ni kugera ku rwego ubuzima bwawe budashobora kwihanganira kubika icyaha kubika igicumuro mwama bibahe mwama bibampere ibihindu cy'ubuzima bwanyu mutunge uyu mutima nshuti zanjye reka mbasubiriyemo dusenge mutunge uyu mutima ubahana nimwe umwana rero kumva iruhana ubarege nibura wacira urubanza ni ubuzima nimwe mwabashije kubyumvira we kubarega ikibi niba kandi hari icyo waguyemo wiyeze satani yakwanduje ezwa imana yo mwijuru ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu imana ibarinde najya gusenga imana mana yerekiranuka ndagushimiye bene data bari bateze amatwi ijambo ryawe kandi ngushimiye ijambo ryawe uduhaye riha umugisha maze abaryumvise bahindurwe naryo rigira aho ribakura naho ribageza muri inzira ijya mu ijoro ribakure mu bwiza ribashyira mu bundi bwiza ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana ibahe umugisha